Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi ba programme yacu Hanurira umunsi wa umunsi. Turahagarara muri Zaburi ya 35 umurongo wa 4. Ijambo ry'Imana avuga ngo abashaka ubugingo bwanjye bamware bagira igisusuguriro, abajya inama yo kungirira nabi basubizwa inyuma baterwa ipfunwe. Amen. Uyu munsi rero Uwiteka aradukiza abashaka kutwica cyangwa se abashaka ubugingo ubwacu. Oh haleluya, mu izina rya Yesu. Wa munsi we, abashaka ubugingo bwanjye Uwiteka arabambika ikimwaro, ntabwo bakundira ukungeraho. Wa munsi we, uru munsi Uwiteka andwanira intambara, maze abashaka ubugingo bwanjye akabirukana akabakura ku buzima bwanjye. Abashaka kutwica, abashaka kunyica, abakuye mu nzira zanjye, abambitse ikimwaro. Oh haleluya, wa munsi we, uru munsi udasanzwe, aho Uwiteka arwanya intambara ikomeye akankiza abashaka kumena amaraso yanjye. Oh haleluya, abashaka ubugingo bwanjye rero uyu munsi Uwiteka arabambika igisuzuguriro, abakoze isoni abakure mu nzira zanjye. Wa munsi we, uko amasaha yawe aza gukurikirana Uwiteka Imana arankiza abajya inama yo kungirira nabi. Wa munsi we, Uwiteka arwanya intambara zanjye, ankuyeho inama z'abashaka kungirira nabi. Zaburi ya 35 umurongo wa 4. Oh haleluya, abashaka kungirira nabi Uwiteka abasubije inyuma abakubise hasi, ntabwo bari bwongere kubyuka uyu munsi. Uyu ni umunsi udasanzwe, aho Uwiteka, oh haleluya, asubije inyuma abashaka kungirira nabi, abambitse isoni, abambitse gukorwa n'isoni, abashyizeho ifunwe n'ikimwaro. Wa munsi we, uri umunsi udasanzwe, aho abari bankoraniyeho bibwira ko bari bunyice Uwiteka batatanyije. Wa munsi we, uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka akoze intambara, maze bari bampagurukiye bashaka ubugingo bwanjye, bashaka kunyica, bashaka kungirira nabi. Uwiteka arabatatanyije, abasubije inyuma bakubiswe hasi, hanyuma njye Uwiteka ampaye kuba amahoro, mu izina rya Yesu. Oh haleluya, amen.